Ibihe byiza, nshuti bakunzi ba Tiger Empire Entertainment. Turabasuhuje, twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe, murabizi ko kuri Tiger Empire Entertainment tuganira kuri byinshi bikomeje kugenda bivugwa hirya no hino mu makuru ya siporo, imyidagaduro, sinema, utuntu n'utundi byinshi bigiye bitandukanye. Ewana, bigezweho mubyumva hano kuri Tiger Empire Entertainment. Ariko muri iyi minsi amakuru aryoshye y'imikino muyasanga hano kuri Tiger Empire Entertainment. So twifurize rero gukomeza kugubwa neza, ariko munakanda subscribe. Nyamuneka wowe utarakora subscribe, kora subscribe kuri Tiger Empire Entertainment, hanyuma ujye ukomeza kubana natwe mu makuru y'imikino aba akomeje kugenda avugwa. So reka tubabwire ko rero tugiye kuba tuganira kuri byinshi biba bikomeje kugenda bivugwa hano mu Rwanda. Murabizi ko dukubita tubangura, tugacacamba mu makipe yanyu agiye atandukanye mukunda, izo za Rayon Sport, za APR, za Kiyovu, Gasogi, Mukura n'andi menshi agiye atandukanye. Tukababwira ido n'ido byinshi biba bigezweho, ni ibiki muri rusange ku bakinnyi banyu, ku batoza, ama ekipe yanyu, ni ibiki bitagenda neza. Byose rero tuba turi kumwe tanu kwa tanu kugira ngo mukomeze kugenda musobanukirwa nabyo byinshi biba biri kugenda bibera mu ma ekipe yanyu. So muri kubibona ko tugiye kuba tuganira ku ikipe ya Rayon Sport. Tugiye kureba hamwe byinshi bikomeje kugenda bivugwa muri iyi kipe ya Murera, Isaro ry'i Nyanza, Gikundiro n'andi mazina menshi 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 agiye atandukanye. Ikipe yanyu mugenda muyitira kabisa, ubona ko ari ikipe ikunzwe n'abantu benshi. Ibyo byo nta muntu ujya ubitindaho kabisa, yaciye impaka. Hanyuma rero tugiye kuganira ku cyitwa amatora ateganyijwe mu minsi ya vuba iri imbere rwose. Tariki ni tariki 30, ndakeka ni tariki 30 z'uku kwezi, nibwo amatora y'aba agomba kuyobora cyangwa se yo gushyiraho komite ya Rayon Sport nshyashya, birangajwe imbere na perezida w'icyubahiro mushya wa Rayon Sport. Biteganyijwe byose muri uku kwezi, bizasiga tumenye ngo ninde muyobozi mushya w'ikipe ya Rayon Sport. Ngira ngo ni ibintu mwagiye mumenya, mubona hirya no hino ko ari n'amatora yamaze kuba ashyirwa ahantu azabera, venue. Bizaba biri kubera hariya mu Nzove ku kibuga cy'imyitozo cya Rayon Sport, ariko akaba ari n'icyicaro ndetse hariho n'uruganda rwa Skol, umuterankunga mukuru w'ikipe ya Rayon Sport, ruherereye ni hariya rwose mu Nzove. Ubwo rero biraza kuba ari uburyohe cyane. Mwabonye ko hagiye hatumizwaho inama y'inteko rusange itegura nyine umunsi nyirizina w'amatora. Ubwo rero ni ikintu mufitiye amatsiko nk'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, mushaka kumenya se ninde uzafata ikipe yacu. Ariko nkurikije impinduramatwara cyangwa se nkurikije n'ibintu bimaze iminsi bibera muri Rayon Sport, murabizi ko ihagaze neza. Rayon Sport imaze imikino itandatu, ni ukuvuga ngo imaze imikino itandatu yose itsinda, idatsindwa. Muri iyo mikino itandatu, murabizi ko buri mukino iyo utsinze uba ufite amanota 3. Fata amanota 3 ukube n'imikino itandatu, exactly ni amanota 18, kandi hamaze gukinwa imikino icyenda. Ni ukuvuga ngo ikipe ya Rayon Sport kugeza ubu ngubu imaze gutakaza, ngira ngo, amanota agera kuri 7. Ubwo ifite amanota 20 kuri 27, kuvuga ngo yatakaje amanota 7 yonyine, niyo ya mbere. Icyo nta kindi cyabafashije, ni bamwe mu bayobozi bahoze bayobora ikipe ya Rayon Sport mu bihe bigiye bitandukanye byatambutse, bishyize hamwe baravuga ati: "Rero n'ubundi ikipe yacu turayikunda, turi abantu b'abagabo, dufite amafaranga, ikipe tuyihoza ku mutima, nta mpamvu yo kwibona rero yandagurika." Nyuma yo kubona ko Uwayezu Jean Fidel rwose retired, byanze neza bikamunanira, agahitamo kuva muri Rayon Sport mu maguru mashya, arayisiga. Rero imena za Rayon Sport, ewana, abanyamafaranga, abajejetafaranga, abagwizatunga, aravuga bati: "Ikipe yacu twarayirwaniriye kuva turi batoya kugeza na n'ubu, twayibayemo mu bihe bikomeye n'ibyiza, tuyitwaramo ibikombe. So this is our time, tugomba kugaruka, ibikombe tukongera tukabitwara." Barangajwe imbere n'uwitwa Muvunyi Paul. Paul arahabaye neza cyane. Ngira ngo n'abareyo benshi mu majwi niwe bashyiramo, bavuga bati: "Uyu Muvunyi Paul ni imfura cyane, ni umusaza ukunda ekipe, agomba kongera kuyiyobora." Barimo Munyakazi Sadat, nawe arahabaye neza cyane, Gacinya Chance Denis, ba Paul Rwagacondo n'abandi benshi bagiye batandukanye barahabaye. Ni abakire bishyize hamwe bagera kuri barindwi, baravuga bati: "Ikipe tugomba kuyizura." So amatora rero ateganyijwe muri uku kwezi mu mpera zako, azaba abera hariya mu Nzove. Ubwo rero ikigezweho ni inama y'inteko rusange yatumijwe nyine, bazaba baganira, banategura by'umwihariko amatora uko agomba kuba apanze n'uko azagenda muri rusange, abagomba kwiyamamaza, abakandida nyine, uburyo bazatanga kandidatire, uburyo ama fan club azagira uruhare muri icyo gikorwa, abafana muri rusange mwebwe muzakigiramo uruhare gute, byose nibyo bizaba biri kwigirwa muri iyo nama. Navuga ko ari cyo kintu kigezweho muri iyi minsi muri kipe ya Rayon Sport. Mwabonye ko yari inafitanye n'umukino ukomeye cyane wa gishuti mwiza, bari kuba bipima n'ikipe ikomeye cyane ya hariya mu gihugu cya Uganda yitwa KCCA, ariko nyine kubera iyo nama yaje kuba ituma uwo mukino utaba uwabareyo. Muri iyi weekend mwari kuba muryoshye ku munsi wo kuwa gatandatu rwose hariya kuri Kigali Play Stadium, mukina n'ikipe ya KCCA, ariko kubera iyo nama izaba muri iyi weekend nyine ntabwo umukino ugikunze. Ariko nyine iminsi iracyahari, kubera ko ekipe nationale ifite umukino uyu munsi n'ikipe y'igihugu ya Libya. Ikimara gukina ejo kuwa gatanu, irabyuka yerekeza mu gihugu cya Nigeria i Lagos. Inama irangiye nta kabuza n'undi mukino wa gishuti wakinwa, ariko nyine kubera ko Amavubi azongera akine ku itariki 18, bizaba ari kuwa mbere. Na ubwo umukino wa gishuti ndumva bitakunda, kubera ko kuwa gatandatu, ku cyumweru zawe 17, kuwa mbere 18, Amavubi nibwo azahita amanuka mu kibuga n'ikipe y'igihugu ya Nigeria. Nyuma yaho bazahita bagaruka, bivuze ngo shampiyona izahita ikomeza 23 z'ukwezi kwa 11. 23 novembre nibwo imikino ya shampiyona izahita yongera igasubukurwa. Sinzi ko wenda imikino ya gishuti ya wakunda match amical, gusa ubwo ni imyitozo nyine izakomeza kugenda ikorwa muri Rayon Sport. So ubwo rero namwe muragenda mutubwiye muri comment, guys, abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport, muratubwira mu mwebwe murahande amahirwe mubona rwose wayobora ikipe ya Rayon Sport, ibintu bikagenda neza, akabafasha gukomeza guhangamura no ma ekipe hano mu Rwanda ubona ko iyo agisinziriye, cyane cyane nka mukeba rwose APR ntabwo ahagaze neza. Ubwo rero mutore mumbwire ninde mubona wabayoborera Rayon Sport agakomeza akabagumisha ku mwanya wa mbere mpaka saison irangiye, igikombe mukacyegukana, igikombe muheruka kera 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 rwose, imyaka ibaye 5, kuko mugiheruka 2019 ku ngoma y'umutoza Robertinho. Yagarutse arahabaye, ubona ko ameze neza cyane, umutoza rwose umusaza ukunda Rayon Sport. Ubwo rero ariko uko byagenda kose, abo mwatora bose, ikizima ni uko bose bashyize hamwe, nabo nta shyari bafite wenda bavuga ngo bararwanira kuyiyobora, kuko baje biyemeje gushyira hamwe, bose bafite amafaranga. Ntabwo ngo rero ikipe ivomera mu bantu ngo n'ubundi umuyobozi uje kuyobora aje kuvomera mu bantu, oya, we aje kugira ngo yongere agarure bwa bumwe bw'abareyo, abayobozi bashyira hamwe muri rusange, buri wese ajya ashyiramo, nimba abakinnyi bitwaye neza aga prime kabonekere ku gihe, abakinnyi bahemberwe ku gihe, ibirarane bivemo, ubundi Rayon Sport iba imeze neza. Kandi urabona ko wano inzira bayirimo neza cyane. So ni ibyo rero muri biri muri Rayon Sport kugeza ubu ngubu. Imyitozo yo bakomeje kuyikora hariya mu Nzove. Ubwo urumvikana abakinnyi batahamagawe mu ma ekipe y'ibihugu byabo. Ndumva Rayon Sport nta mukinnyi ifite uhamagarwa mu ikipe y'igihugu yindi uretse abo ifite bahamagarwa mu Mavubi, ariko abandi bakinnyi bayo bose. Ntabwo bajya bahamagarwa n'ibihugu byabo. Wahamagarwa agerageza Majaliwa, ntabwo yahamagawe, ndakeka kubera ko amaze iminsi atitwara neza. Majaliwa nawe rwose ntiwamenya ibye. Ubwo rero abandi bose barahari, barakora imyitozo kugira ngo bakomeze kwitegura nyine nk'ikipe iyoboye urutonde rwa shampiyona ngo itazasubira inyuma. So ngayo nguko rero, guys, nuko ibintu bimeze muri Rayon Sport. Amatora ewana murayategereje muri benshi, muri benshi. So ubwo rero reka tubabwire ko kuri Tiger Empire Entertainment niyo chaîne yonyine muzajya mukomeza gukurikiraho ibintu bya Rayon Sport, mumenya update, akantu n'akandi mu bigezweho, buri kantu ewa muzajya mugasanga hano rwose, nta kabuza. Wowe fyondaho, ukore subscribe, ukore no ku nzogera, uzajya uba wiyabonesheje, uzajya uba uwa mbere mu kugerwaho n'ibiganiro tugenda tukugezaho uko bwije n'uko bukeye hano kuri Tiger Empire Entertainment. So ndabakunda cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao ciao.